We Valari. Ko hariya. Papa nitabye. Ariko ngo waretse kwiga. Kwiga nabivuyemo, mwongeye kwibera umuhanzi. Ushaka kuba umuhanzi uhanga ibishyize. N'ingoma ziri hanze aha ngaha, ugomba guhanga ijwi rikaza kabisa. Ndirimbiraho uvugisha kuri ibyo jwi ryawe kumeze neza. Umuntu wanjye tumeze neza ra. Genda uri mwiza. Uziko bikaze. Umwanya waba warampinduriye ijwi ra. Urankunda. Ariko sha, ko numva uri gukorora uri impungu. Ejo bundi nari mfite ijwi ryiza. Genda uri mwiza. Akanyara yaba ageze aha akanya agatuma papa mutamuririmbira. Ndagukunda. Ntacyo kivuga ngo nabyumvishe. Numvishe ijwi ryawe ahantu riri. Ni ryiza. Wapi? Ubwo sinzongere kumva ngo wasubiye mu buhanzi. Kuko ibyo nibyo biri kwica abana muri iyi minsi. Kandi sinzongeye kukumva muri ubwo bugoryi. Fashe iyi kayi. Ase bite ko kwijana hano ari iwanyu? Ese hano ni iwanyu? Ubwo ni kwa nyoko. Ngaho guma hanze rero. Ushaka kwinjira ku mbaraga se? Nje kureba umuvandimwe wanjye w'umuhanzi uba hano. Nta kuntu waba ufite umuvandimwe wawe uzi kuririmba ngo n'ubu uzi kuririmba ntame imirongo numve niba. Banze nkubwire se. Byari nk'amataya, byari amavuta, byari nk'amavuta ya 650. Nkomeze se? Komeza utaha. Kandi wumva impano ndi nayo. Impano uri nayo guheberwa ngahebe ujya kurisha. Ariko nubwo impano yanjye yigaye, impano nari nyifite. Gusa hari ikibazo cy'ihene uhabonye ko numvishe uhebewe nk'ihene? Muvandi, birasaba iki kugira ngo ninjire mu gipangu koko? Ntiwumva se ko uvuze ingingo nzima? Koramo umpereze. Iki? Nanga amahene y'ibigoryi, uyobeye icyo mvuze? Okay. Ngafata hari ikindi. Ubugumya wanjye Ariko tujye mana, gukamera. urashaka iki se? Umaya ngahe? Ayo ngayo ntabwo uzi kubara se n'inkubarire. Uyu maya ngahe? 1 2. Umaye 1 2 1 2 1 2 ni iki kono Niba natize? utazi kubara ibyo ntabwo Ntabwo ni bikureba. we umaye 1 2. Urayafata ntuyafata. Umaye 1 2. Urayafata ntuyafata. Niba utazi no kubara kandi nakubarira. Mu mafaranga y'u Rwanda ntabwo nzi ko amafaranga bita 1 2. Utazi kubara ubyihorere. Aya ni angahe ko numvishe umwana wa Ibyo ntabwo uyabare cyangwa ubireke. Bikaba urimo umuhanzi w'ihene we. Nta kibazo, nta kibazo. Kabaza imvura. Oh my God. Yemwe ba hano mwiriwe. Twimuke sura. Ndahabona uko nyine tu. Sawa. Ahubwo se iby'indirimbo zawe bigeze? Ceceka ahubwo papa wanjye atakumva. Bisubizo bivanye. Gute se? Papa wanjye yarambwiye ati nimba narangije ishuri reka muri ibyo by'indirimbo. Aha. Dore kandi nimba waje no kunsura za matabe zawe, za matabe uzisubize uzivanye. Se navanga n'akaye. Aya nabo nyaso. Iki? Nge uko gusohoka nanjye tugahita dusohoka mwese kandi. Ariko wajya ubyemera mani, uzi ukuntu imihari umuntu aba ariho mani. Kizana mu rugo kuko rero imihari ibaye. Ibyo papa wawe ntabwo ibyo bireba. Genda kubwiza ukuri ubwo waje kwa papa. Kumva nuko. Ese Vara, uwo mwana ni uwahe wazanye hano? Nanjye ndi umuhanzi. Ngo iki sha? Papa ni umuhanga w'igahanga. Yabirenze. Akaba yaje guhanga icyanga mu rugo rwanjye. Papa uyu mwana ararengana. Ahubwo se mbatemo imirongo. Uyu muhanzi yambaye igiceri cyashaje. Kandi yambwiye ko atari umuhanzi. Cara hano ubimbwire sha. Papa w'umuhanzi w'ejo hazaza wanshakaga. Icyo kizina cy'ubuhanzi singishaka mu matwi yanjye. Washaka gute se umuhungu wawe ari umuhanzi? Umuhanzi w'iki siyongegera. Humura muri iyi minsi ugiye gukirigita ifaranga uve muri iryo gofero bimeze nk'iby'abasaza. We, ndaza kumenyera mu nzu yanjye. Yego niyawe ariko nabanje guhindura igiceri bampaye binjira ku muryango. Nta kiguha ugende. Bitewe ko abahungu ariko uzaba muri ibiki. Njye ntubimbaze. Muri iki gihe nyine kizima aho ngaho. Hari igihe nyine mfite se ko na turiya ari utwo nasamuye. Uvuga ibyo ngibyo wicaye hano ushaka iki? Ibyo nagushakagaho nakibonye, baguhe ayo 100 yawe ugende. 100 asa n'ayawe, ayawe wa musaza. Rero abasaza rero, dore ko musaza nabi, umuntu akabakubita mugeze mu zabukuru. Wanyicaza hano ushaka iki? Wewe ikibazo, mfite umuhungu w'umusore. Umusore ki se? Umuntu wasajijwe n'indirimbo n'ibiyobyabwenge yaba umusore gute? Byaseka atari uwanjye. Nuko mpihakana abana baba bakina mukaza mubatakambira. Uranyemerera uve muri ibyo bintu by'indirimbo. Genda ndagasa. Ngo ndaha gake. Wese reka nkubwire, ndi kubona ibya pere wawe ntabivamo, reka nikwamine nigende. Aya nta kibazo, ndumva tuzongera dusubire kabisa. Ntabwo rwose. Eh. Ah papa, sawa. Ceceka, ceceka. We Fara, ya ndirimbo yawe imaze kugira views 50. We Fara, ndi kuzirika. Ibyo by'indirimbo azibuze utica umuntu yajyayo utaransobanurira iby'iyo ndirimbo. Nanjye neje papa we. Areka mutubabare, ntabwo njye mbirimo. Dore umwana nabonye muzima muri mwese n'uyu. Oh my God. Karakibwe ahangana cyo mbonye. Mutubabare, ntabwo utabyongera, tugiye kubicarira. Abana katubigisha umuco. Yewe, uzaza kuririmba. Mwana basogongeze kamwe kamwe tunzaniye. Papa, gikomera neza. Buriya agafimbo mwereke icyo tubakorera. Gushaka papa. Ubu ngubu ibintu mwihaye koko. Ariko nkanjye ndi kuzirika. Mbega papa Faransa w'umugome.